Raporo ya Minisiteri y'Uburezi Mineduc igaragaza ko amashuri yo mu byiciro by'inshuke abanza na imyuga n'ubumenyingiro 618 atagaburiye umwaka atagaburiye abanyeshuri mu mwaka w'amashuri wa 2022 2023 amashuri urumva abana bigaho amashuri 618 ni benshi kabisa abari benshi dushimira abagerageza kuba babikora hanyuma noneho tugaruke kuri aba batabikora amashuri 618 ubanga harimo babandi twagiye tubona bafunze bibye amabido y'amavuta aho ya harimo n'agacara bakagurisha ugasanga nko kwa directeur ntibagihaho umuceri aho ugasigaye wivaniramo ugasanga ikigo cyahashye ugasanga karakemutse kabisa mu bibazo bakigira umuceri ntubamo ugasanga uta directeur baratunyereza hanyuma ibyo bintu gake gake ukugenda ubikusanya ukazajya gusanga ugasanga amashuri 618 mu mwaka wose ntabwo bigeze agaburira abana aba bana leta bayabatangiye nkunganira itanga ababyeyi amafaranga basabwa kwishyura nayo baba bayishyuye kimwe n'abandi barya kibaza ngo uyu mwana umva ababyeyi benshi bahise biadapta kuri systeme yo kuvuga ati umwana arya ku ishuri ubwo ngubwo reka twigire mu mirimo ari igitondo saa sita ku ishuri ararya nimugoroba atahe natwe dukurikirana ibya nimugoroba ibi bintu bishobora gukura ababyeyi ku murongo ku buryo no guhahira barumuna b'uyu nguyu cyangwa bakuru be nabyo bisigara ari ingora abahize kuko umwana twishyuye amafaranga ngarye leta yagishyuye nkunganire y'umubyeyi nyinshi none se ubwo ijya hehe abana barya ijya hehe ari dogiteri se wari wabona adafite inda ababyibushya abenshi baba babyibushya urumva ni bya bindi ejo bundi abadepite babazaga ngo ngo amagi abiri yabaye nayo yari abiri mu kwezi yabaye abiri mu mwaka ute hari n'abatayarya ahubwo ibi byose ntaho bipfira urumva hari inkunga yoherezwa ariko ntigire kubigene bahubwo ikagera kubaga kuri kuba bayisavinga ahubwo ikaba ariyo igarukira leta ibashoyemo umufungo mwinshi leta ibashoyemo amafaranga menshi hanze bagakandamira abana kuri uru rwego kandi urumva wamuganya ari nk'umubyeyi avuga ati umwana wanjye abo mu mashuri y'imyuga n'ubumenyingiro ariko bo nibo batarya pe nibo nabonye bibi abandi bari ku kigero cya 92 97 91 ariko aho bari muri 70 ntabwo barya habe na gake kandi baba bakoresheje imbaraga nyinshi usanga ari nko kwiga kubaka ugasanga yiriwe yubaka kuva mu gitondo saa sita zagera ati nta burya rero nta mafunguro ahari ubwo mwana amasomo ya premedi yayiga wapi ntabwo byajyamo ubishoboye ashobora gutoroka akajya kurira mu rugo urwo rugendo rwonyine abenshi bahita yagize amahirwe agasanga nta mubyeyi uri mu rugo ntiyasubirayo ntabwo yahasubira nawe rega birumvikana umwana ashonje abenshi anasanze y'umubyeyi aramugabira akamubwira ngo subira ku ishuri umujene akahita ashaka ahantu abagorobereje kugeza amasomo arangiye amasomo narangira amaze isaha neza ati reka mbe ngiye gukwamira kwa samu ibyo ari byo byose we n'ababyeyi be ntibahari byari byose mu kanya biraba birangira ibi ngibi byatuma n'abana benshi rega bava mu ishuri usanga ama drop outs imibare uko ntibingana none se wamugani niwo mwana ava nk'umuntu wiga tekinike ubu niwe simvuga ngo niwe byakabaye bikwiriye cyane ariko urumva yiriwe akoresha imbaraga nyinshi cyane noneho ntabwo abonye ikintu yazikoresheje ariko undi we yarengejeho yakoresheje imbaraga noneho ibaze urwo rugendo ari buze kujya gukora ajye kurya mu rugo aba yaguye ahita agwa n'agacuho ashobora no kugera wamugana agahita agwa n'agacuho akiryamira ashobora kugera mu rugo rwose yakicara mu dutebe tumeze neza two muri salo arimo ararya kandi birarangiye nabonye na neke na nuza neke na nesa ivuga ko kuva aho abana batangire kurya ugendeye ko uko bagiye bapafominga mu ma egzami hari cyahindutse bitameze nka mbere yaho ikindi kintu kiza ni uko ubungubu akarere niko kagura ibyo kurya ariko ni uko amashuri mbere yabyiguriraga ariko nanone iyo bigeze ku ishuri management yabyigenda ite ahubwo si ubwo niba
leta itanga nkunganitswe nitwa turenganyije abahidi master areta yatanga batabonye inkunga n'akarere ibiryo kakabigura ushaka gusanga araho bibira ku karere bishobora kuba bipfira ku karere ariko ingero zose twabonye zari zaba directeri bari mu birwanaho ku rwego rw'akarere turabibona kurumva akarere kabaha ibintu cyane bo none uko nta raporo baba bazatanga y'amafaranga ku ishuri ni ukuvuga ati ibintu mwaduhaye twe byarashize twabiriye uko nguko kabirarangiye abadirekiteri rwose bafite za nema nini bisubireho ntabwo aba ari ibintu byiza byo kwicisha abanyeshuri inzara dusoreze twitahire twisoreze hano rwose atagaburiye abanyeshuri mu mwaka w'amashuri wa 2022 2023 amashuri urumva abana bigaho amashuri 618 ni benshi kabisa abari benshi dushimira abagerageza kuba babikora hanyuma noneho tugaruke kuri aba batabikora amashuri 618 ubangaha harimo babandi twagiye tubona bafunze bibye amabido y'amavuta aho harimo n'agacara bakagurisha ugasanga nko kwa directeur ntibagihaho umuceri ahubwo asigaye wivanira mu ikigo cyahashye ugasanga karakemutse kabisa mu bibazo bakigira umuceri ntubamo ugasanga umuta directeur baratunyereza hanyuma ibyo bintu gake gake uko ugenda ubikusanya ukazajya gusanga ugasanga amashuri 618 mu mwaka wose ntabwo bigeze agaburira abana aba bana leta iba yabatangiye nkunganira itanga ababyeyi amafaranga basabwa kwishyura nayo baba bayishyuye kimwe n'abandi barya ukibaza ngo uyu mwana umva ababyeyi benshi bahise biadapta kuri sisiteme yo kuvuga ati umwana arya ku ishuri ubwo ngubwo reka twigire mu mirimo ari igitondo saa sita ku ishuri ararya nimugoroba atahe natwe dukurikirana ibya nimugoroba ibi bintu bishobora gukura ababyeyi ku murongo ku buryo no guhahira barumuna b'uyu nguyu cyangwa bakuru be nabyo bisigara ari ingora abahize kuko umwana twishyuye amafaranga ngo arye leta yaga yishyuye nkunganire nyinshi none se ubwo igihe ngo abana barye icya hehe hari dogiteri se wari wabona adafite inda ababyibushye abenshi baba babyibushye urumva ni bya bindi ejo bundi abadepite babazaga ngo amagi abiri yabaye n'ayo yari abiri mu kwezi yabaye abiri mu mwaka ute hari n'abatayarya ahubwo ibi byose ni aha bipfira urumva hari inkunga yoherezwa ariko ntigere ku bigene ahubwo ikagera ku bagakwiye kuba bayisavinga ahubwo ikaba ariyo igarukira leta ibashoyemo umufungo mwinshi ibashoyemo amafaranga menshi hanze bagakandamira abana kuri uru rwego kandi urumva wa mugani hari nk'umubyeyi uvuga ati umwana wanjye abo mu mashuri y'imyuga n'ubumenyingiro ariko bo nibo batarya pe nibo nabonye biba abandi bari ku kigero cya 92 97 91 ariko aho bari muri 70 ntabwo barya habe na gake kandi baba bakoresheje imbaraga nyinshi akaba tekinike nawe urabyumva usanga ari nko kwiga kubaka ugasanga yiriwe yubaka kuva mu gitondo saa sita zagera ati nta burya rero nta mafunguro ahari ubwo mwana amasomo ya premedi yayiga wapi ntabwo byajyamo ubishoboye ashobora gutoroka akajya kurira mu rugo urwo rugendo rwonyine abenshi bahita yagize amerwe agasanga nta mubyeyi uri mu rugo ntiyasubirayo ntabwo yahasubirana nawe rega birumvikana umwana ishuri ashonje abenshi anasanze y'umubyeyi aramugabira akamubwira ngo subira ku ishuri umujene akahita ashaka ahantu abagororobereje kugeza amasomo arangiye amasomo narangira amaze isaha neza ati reka mbe ngiye gukwamira kwa samu ibyo ari byo byose we n'ababyeyi be ntibahari byari byose mu kanya biraba birangira ibi ngibi byatuma n'abana benshi rega bava mu ishuri usanga ama drop outs imibare ukuntu ibingana none se wamugaye niwe umwana ava nk'umuntu wiga tekinike ubu niwe nsumbwaho niwe byakabaye bikwiriye cyane ariko urumva yiriwe akoresha imbaraga nyinshi cyane noneho ntabwo abonye ikintu yazikoresheje ariko undi we yarengejeho yakoresheje imbaraga noneho ibaze urwo rugendo ari buze kujya gukora ajye kurya mu rugo
abayaguye ahitagwa n'agacuhore ii ashobora no kugira wa mugana agahitagwa n'agacuhore kiryamye ashobora kugera mu rugo rwose yakicara mu dutebe tumeze neza two muri sala arimo ararya kabirarangiye nabonye nanuza na Nessa ivuga ko kuvaho abana batangire kurya ugendeye ko uko bagiye baperforminga mu ma exami hari cyahindutse bitameze nka mbere yaho ikindi kintu kiza no kuba ngubu akarere niko kagura ibyo kurya ariko nuko amashuri imbere yabyiguriraga ariko nanone iyo bigeze ku ishuri management yabyigenda ite ahubwo sungu niba leta itanga nkunganire twe nitwa turenganyije aba headmaster ari turayatanga batabonye inkunga n'akarere ibiryo kakabigura sha gusanga araho bipira ku karere bishobora ko bipira ku karere niba se ariko ingero zose twabonye zari za ba directeur bari mu birwanaho nta ku rwego rwa karere turabibona kurumva karere kabaha ibintu cyane bo none uko nta raporo baba bazatanga y'amafaranga ku ishuri no kuvuga ati ibintu mwaduhaye twe byarashize twabiriye uko ngoko kabirarangiye adirekiteri rwose bafite za nema nini bisubireho ntabwo aba ari ibintu byiza byo kwicisha abanyeshuri inzara sadusoreze twitahire twisoreze hano rwose.